Papa demokarasi yihuse barafinda se kikubo Fred umunyapolitike mwiza ndahasesekaye numuroda kazi birumvikana tubahaye ikazi ikiganiro kiri hano birumvikana nuburyohe tugiye gukubita hana hariya haruguru hepfo iburyo nibumoso tukubite tubangura hirya hino tureba kihishe mu ngoma akeza na kabi tukoze makabako dushikuze yakariyo tukereke rubanda hanyuma turebe amabi akorerwa abantu kandi hari ibisubizo bishingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200 kwa kosoza ibitari byiza tukabihindura tukayikora ibyiza tukitandukanya n'ibibi abakore bibi babikuye dufite impamvu nziza nyinshi 200 zateza imbere u Rwanda n'impamvu nziza nyinshi ibihumbi bibiri byateza imbere Afrika ikaba leta zunze ubumwe za Afrika n'impamvu nziza nyinshi ibihumbi 20 byateza imbere isi hanyuma Afrika ikaba umurwa mukuru w'isi tukagira umutekano imipaka ikavamo umutekano wa bose uburenganzira bwa kiremwa muntu mpuzamahanga mpuzamakungu kwese tukumva ko turi muhira iwacu aba ni abaruda n'abaruda kazi noneho dusesekaye ku muruda kazi reka nawe abanza basuhuze mwaramutse banyarwanda banyarwanda kazi ndetse n'isi yose ni njyewe first lady madamu wa perezida wa ruda ariwe barafinda seki ku Fred nabasuhuzaga mugira amahoro y'imana ku isi yose noneho ikiganiro kiri hano ubwo tugiye kujya mu mizi hanyuma tukomeze tujya mu gihimba tujye mu mashami tujye mu mababi hanyuma tujye mu ndabyo n'imbuto zazo turebe izo mbuto zera kuri icyo giti cy'iyi demokarasi yihuse n'iriya demokarasi cyuyige turebe n'iyihe demokarasi imbuto yera mustard seed abanyarwanda bakwihitiramo yayobora igihugu aho kugira ngo babatoranyirize ngo umugore ngo bihitiyemo batozeze gusoresha abanyarwanda ubutaka bwabo n'amazu y'abana n'abakene ngo bakomeze babatunde babajyane muri gereza babamarire ku icumu babasenyera abanyarwanda babasenyera amazu yabo abana barare mu mbeho n'abamama barare mu mbeho n'abagabo babo n'abasaza babo imiryango bayisenyere umuryango nyarwanda bawusenye umuryango umwe usenyere imiryango yose mbega umuryango twe turi ishaka rya politiki nyarwanda imbumbe impuzamiryango yose dushaka buri kintu cyose umuryango ujye utera imbere buri uwo ari wo wose turi impuzamiryango ntabwo turi umuryango mubyumve neza aho ibintu byose byigwiza mu muryango umwe ibintu byose umuryango ukabyigwizaho ukabitwara ugatwara ubutaka bw'abanyarwanda ugatwara amazu y'abanyarwanda bagasoresha n'igi n'ubunyobwa ngo bashaka gusiraho umundi mugore wamusimbura ngo noneho akomeze anyunyuze rubanda bareke gushira uturaso ku mubiri ko n'ubundi yayoboranaga n'abo bagore uwo mugore we yabazanye iyihe mpinduka impinduka nta mpinduka ihari kuko byo ni ukuryanisha abantu kuko n'abamubanjirije bose ntabwo bigeze bagira uwo basigaho mu mateka aranga igihugu ubundi ntabwo ujyaho ngo uvuge ko waba iyo uvuze gutyo ubu ushaka gusimbura imana kandi imana ariyo yaremye ijuru n'isi n'abayituyemo ubwo rero iyo uvuze gutyo ni ukuvuga kuba wariyimitse warigize imana muri icyo gihugu
bundi urayobora manda yashira ukareka abandi ugahigama abandi bakayobora ariko ntago uvuga ngo nzayobora ngo nsige umugore bubaye ubwami noneho kandi ubwami aribwo yanze na kera kare kose bakabwanga bakaba hari perezida nimba ubu perezida bujeho manda yakabaye imwe umuntu akava akigendera icyo gihugu nicyo kiba gifite demokarasi ariko iyo kitagira demokarasi umuntu atangira guhitamo uwo uzamusimbura kandi adahiswemo n'abanyarwanda nimba uwo mugore s'abanyarwanda bose batamwishimira mbere na mbere yo kuvuga ngo umugore ngo niwe uzasigaraho wabanze ukibaza ko abanyarwanda bose baba bagukunda ese nimba abanyarwanda bari basenyerwa babireba abanyarwanda bakaba basoreshwa imisoro yarabishe abanyarwanda ugasanga ntibacyambuka ngo bakije bajye no kwirangurira akantu no kugura akantu mu gihugu cy'abaturanyi abanyarwanda ese uko abanyarwanda bo nta maso bafite areba cyangwa se amatwi yumva kiretse gusa nimba iyo bivuze gutya uba waraciye amazi abo uyobora uvuga ati nta kavuga kavuga icyo gihugu bigaragaza ko biba birimo harimo ikandamiza ubwo rero njyewe ndibaza nkibaza nk'umuntu utekereza icyo kintu agatekereza ko azasimburwa n'umugore aba yarafashe abagabo bose akababosoma mu mutwe akumva ko nta bagabo bagira ubwenge ku buryo aribo bayasigaho ibyo bintu rwose njye numva bitangaje byatangaje n'abanyarwanda nuko batavuga bagaceceka ndetse n'isi yose kandi burya iyo uri umuntu ugatangira kwivuga gutyo ntago n'imana yo mu ijuru irakumva igaceceka ariko ikababara cyane kuko ububabaza kiremwa muntu mufatanyije n'isi kuyobora ubwo rero ibyo byose rwose nkanjye fasitirede ibyo ngibyo ni ukwikina rwose y'abantu bavuga ngo nzasimburwa n'uyu nguyu umwami niwe wayoboraga igihe yashakiye yazasaza agasiga ngo umwana we ibyo ngibyo byari ubucakara twavuze ko tugeze muri vizio 2020 ibyo bintu ntago niyo mpamvu abantu by'ubwami byagiye bigira ariko umuhanda wose mu bwami bareka umwami akayobora agace runaka agakomeza akakora ibyo ariko ubu perezida ntabwo busimburwa ushyizeho uwo ushaka undi ntibishoboka keretse uyobora abatagira ubwenge ikindi na Robert Mugabe muri Zimbabwe yumvaga ko azasigaho umugore we yaba yaramusizeho cyangwa yari ikiniye rwose Robert Mugabe yarabigerageje nawe arabikina ariko icyo nakundiye bariya batipe bo muri Zimbabwe bararebye baravuga ya rwose Mugabe aradusuzuguye ba generali rwose baravuga ati ibi si ntabwo twabyemera twafatanyije kurwanirira igihugu turwanya ubukoloni bw'abazungu barakandamije dukubita abazungu tubakura mu gihugu cyacu ari abakoloni ariko ntibakubise abazungu bose barabamagana ni abantu bari barabakoroneje igihugu cyabo barazanye mu bukoloni abagabo bahaguruka bafata imbunda bararwana rwose igihugu bagishyira ku murongo barayoboranye maze Mugabe amaze kurengwa ageze mu abayoboye imyaka 40 n'iyindi ugatangira nawe kwikina yumva n'imana yo muri Zimbabwe yumva abagabo nta bwenge bagira yumva ke arangije ati nzasimburwa n'umugore abagabo barabireba baraterana maze baravuga ati Mugabe rwose aradusuzuguye atwise imburabwenge atwise ko tutareba hanyuma baramuhagurukiye abajenerali be bamenye ubwenge hanyuma baravuga ati reka tumwereke yuko tutarutwa n'abagore igihugu wagihumo abagore nanjye ndi umugore ngiye fasiti rede ariko ntago imana ijya kurema yabanjije umugabo ibanza umutwe ntago ntago umuntu imana yamuca umutwe ngo uwo muntu aba azaba umuntu umugabo rero ngiye kubera ko ndamwubaha ntago ngewe rwose nakwemeranya n'umuntu ucaba abagabo amazi akumva ko umugore ari we ugomba kuyobora igihugu keretse bazarebe byonyine nibi bavuze ngo uburinganire ingorane bateje abagore baridegembye abantu bose ingo zirasenyuka kuko abagore
n'abantu yego ndabaha gaciro pe ndanabemera ariko nta kuntu umugore yayobora igihugu cy'u Rwanda usibye kuyobya gusa none byari mbese byari ibintu bigahinduka ibibazo ubwo rero njyewe rwose njyewe nkabwira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi nkavuga ngo ese ubwo nkamwe iyo mwumva umuntu avuga ngo azagisigira umugore ubwo mwumva rwose umugore iryo jambo mwabyakiriye gute banyarwanda banyarwanda kazi mubanze murebe ese nimba n'umugabo byonyine igihugu cyose cyahindutse amarira abantu bose bibutse jenoside 94 ko basenyerwaga bareba ko batotezwaga bareba ko bicwaga bareba banyagwaga ibyabo bareba induru ari induru none n'ubu nuko bimeze ubwo si umuntu byaba bimeze gutyo kandi yarangiza agapfana ngo abayobozi ngo byubatswe bareba mpere nk'urugero nk'ahantu hanyegereye ku murindi njyewe kuva naba muri kino gihugu njyewe umurindi nabo nsanze muri Kigali nasanze umurindi amazu yose yubatse izagiye zongerwamo ni dukeya ariko inzu zari zihari za Nyabugogo hose ku giti cy'inyone inzu zari zihari wenda n'uwagiye yongeramo yongeyemo nkeya ese nizakubakwa nyine abo bayobozi bajya kubikora umwera ngo urakwira uturutse bukuru ntabwo iryo tegeko minisitiri minisitiri meya adjegitifu wo mu mirenge cyangwa y'utugari bashobora gufata bagasenya igihugu bagasenya bidasinyiwe n'umukuru wabo ibyo birashoboka bwana perezida wa Waruda ntibishoboka kubera umwera nk'uko wari umaze kubikomozaho uturutse bukuru bucya bakwiriye hose ni nayo mahugurwa babaha kugira ngo basenye iziri hafi y'ibishanga y'imigezi y'imihanda bayizimarire hasi abantu babakeneshe babagira abakene abahanya abatindi banya kujya babakora ubudehe noneho muri bya byiciro bitandatu by'ubudehe niba babakene noneho babone uko babatunda babajyana muri gereza bicirwe iyo bapfiriye kuko n'upfiriye iyo ntibajya batanga raporo ngo abapfiriye mu magereza na bagende bikiza abakene none igihugu bakigabire abanyamahanga n'abo bakire n'abategetsi n'abana babo baba aribo basigarama abakene barabamariye ku icumu n'akayeri ko kugira ngo bibasire abantu birumvikana urumva ibibanza n'iby'abaturage ubutaka n'ubw'abaturage amazina y'abaturage ntabwo aribo bayabubakiye kuko yayubakaga babanze no kumuha icyangombwa uwabaga adafite icyangombwa baramusenyeraga ni ukuvuga umwuga wo gusenya n'agatoki kuri bo kamenyereye gukomba gahora gahinnye ahubwo babuze izo basenya nyinshi baravuga katubahagurukire dusenye duhereye ku baturiye hafi y'imihanda hakora nko kubishanga hanyuma izo zo ku murindi barazimaze hose ariko basigamo gereza yabo ifungirwamo abasirikare basigamo n'uruganda rw'Inyange kandi ruri mu gishanga kuki aho bazanamo ivangura kuki basenya bimwe ibindi bigasigaramo birumvikana bagasiga amazu yabo y'amagorofa Nyabugogo bagasenya iby'abaturage noneho wazenguruka igihugu cyose Masaka birumvikana iyo hirya hino hose zabatsinda n'ahandi hose za Kacyiru hose iyo zabaniyahe hose hose n'inzitwazo bitwaza birumvikana mu Mutara iyo za Nyagatare iyo hirya za Ngoma n'ahandi hirya hino birumvikana nta na hamwe badasenya ni ka gatoki kamenyere gukomba gahora gahinnye isenya ryabo ni ryo kuva kare kose basenya mu mayere umuntu bamukenesha babanze gusenya umurwa mukuru w'u Rwanda Kigali ngo bazanye amakontineri ya miliyoni 6 ibyo byose bigenda biba impfabusa nazo bararanze bagizutesha agaciro bazana pura kadastrale nazo bavaho bazitesha agaciro ubu bariyubakiriza abo ngo zigeretse rimwe ngo kabiri ngo muri gatatu kandi nazo ejo n'ejo bundi bazazisenya ngo ni nyakato bakunda iki banga iki bashigikira iki bashigikira nde fast red eve muzengo nawe unsobanuye ibyaba abantu
oya rwose bareke kukina bakinira ku bwenge bw'abanyarwanda babica nabi nimba barasenya amazu y'abantu babitemewe nibavubakira amazu yabo vuba na bwangu bareke kugenda n'abantu abantu barimo kwitwa n'ubukene ndetse reba n'abantu bashyize mu mashuri ngo barabatabaye inzara yabishe nta kintu cy'ikibyo bigeze babajyanira nta mazi abantu baratakamba nta kintu bigeze babakora ahubwo ngo bajya kubategeka ngo nibakuburemo rwose nibagende babaha ibiryo bamanura ibiryo babashyiremo babarye kandi bahite babubakira vuba na bwangu kuko abantu mbwira umuntu yagufata akagusenyera nta amafaranga ngo ibihumbi 30 cyangwa se 60 ibyo babashukishije byakodesha inzu imeze gute muri Kigali kubizi nawe ubukode ko busharira inzu yonyine ya shamburete muri Kigali ifite muriro n'amazi n'ibihumbi bigera 80 ubwo se babaha 30 ugurumva ari inzu imeze gute bwana president wa Ruda ntabwo ari no mu mwirwa mukuru wa Kigali biri kuba gusa isenywa riri mu turere twose 30 twa Repubulika y'u Rwanda hose barimo kubasenyera ni ukuvuga amazu arahenze kandi abantu ni abashomeri ntibagira akazi ntibagira munsi y'urugo kandi ntibabigishije amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza n'abize nabo bakihangira imirimo barimo kuyibasenyera n'abihara bagakora ngo baterura agataro bacuruza cyaguwa hirya uduconco natwo barabasenyera bakunda iki koko yewe njye mbona nta kintu bakunda ubu se waba udakunda abanyagihugu uyoboye ngo uvuge nimba ziriya nzu bari barazishyizeho towa bakazishyiraho tura dusaraba dutukura bikagaragaza yuko abo bantu ari mu manegeka bakagombye kuba barababariye leta yatanze amafaranga bakababarira ekende kubabarira ariko twe twibutse abari ku isi hose abanyarwanda batumva baturiyeyo n'abari mu Rwanda twe kubabarira bakwimura umunyarwanda bakamugira impunzi ntabwo ari intego y'umunyarwanda ntabwo ibyo tubyemera muri Roda ahubwo bazana ayo mafaranga yabo bubaka amagorofa maremare inzu zibanza hasi ku butaka zibe za gakondo asigasirirwaho kuri gakondo yaho kumugira impunzi mu gihugu hanyuma none tuvuge ngo abo bantu bimura abantu ni urukundo ngo we nda babakiza ibi bitari byiza cyabashaka igihugu kibe cyiza ku iterambere rya bose apana kuri bamwe ariko harimo kwikunda kwegweza imitungo gusahura mu mayeri no mu manyanga none bitwaze icyo bari cyo ko bafite amafaranga kw'abandi ari abakena arabahanya babashize mu byiciro by'ubudehe babakora ubudehe urumva rero icyo cyo kubabarira nacyo si igisubizo cy'ukuri igisubizo cy'ukuri ni ukuzamura kubyutsa amagorofa maremare agera ku kwezi twabaruda niko tugiye kubikora muri uwo murongo rero ibisigaye byose barikina nyine wibuke habaye inama ya meya haba inama hazamo n'abadepite hari abantu babibajije ikibazo cyari ku murindi baravuga barivuga ati ese ko dutanga imisoro amazu yacu atanga imisoro kandi mwahashyize towa ati kandi ntabwo turabarirwa mwene ngo tubone nibura amafaranga nimba ari impuhwe koko yego twebwe abaruda tubona ko bitemerwa no kugira ngo wimure abantu buri gihe mu gihugu cyose ubu se abanyarwanda kuntu bantu batuye mu Rwanda n'isi yose abanyarwanda baragowe haza abashoramari leta go ahead abashoramari bakaza bakunda ahantu ati hano ndahashimye leta ikasinyira uwo mushoramari ngo abo baturage bahimuke ubwo abaturage baraho muri ako gace bakimuka bakajya ahandi bazagera hane naho hakavuka umushoramari nawe akajya muri leta nawe bakamuha icyangombwa akimura abantu abanyarwanda we bazaba impunzi mu gihugu cyababyaye noneho na leta ati hano ni amanegeka nabo bakavimura abo baturage ese mwebwe si yose mwebwe mwumva ibyo bintu by'abanyarwanda biri kubabaho 94 mu byibuke habaye gahunda za leta nicyo kintu njyewe first lady mbabwira umugore wa perezida wa Barafina Sejiko Fred
mwibuke 94 intambara yarabaye abantu baratemana isi yose bireberera abantu baricwa bagezwa no kujugunwa mu matuwarete bageza gufomorwa abagore batwite bagafomorwa amabana bagezwa ho abantu gutwikirwa abantu babireba bageza ho abantu barasubiranamo reba imbaga nyamwishi miliyoni ne miliyoni abantu bose ababanyarwanda bapfuye isi yose bireberera ngewe nkabwira kugeza no kuri papa w'i Vatican ngenda mutangariza ngo gose papa icyubahiro cyawe ufite n'abakristo bose yaba ari abarokore yaba ari abadivatiste yaba ari abisilamu yaba mbese abantu bazi imana bazi n'agaciro k'imana n'ikiremwa muntu mwebwe musengera abantu kuko isi iri mu kaga iri mu kaga agira igikorwa batabara abanyarwanda bari kurenganywa bari kutotezwa bari kwimurwa n'abahisi n'abagenzi ubu muntu umushoramari azaza yimura abanyarwanda retere mati na manegeka abanyarwanda bimurwe kandi abantu imipaka yarafunzwe umuntu nifatire ibyo avuga ati ngiye singiye guhora ndi impunzi ushobora kuganira n'umunyarwanda cyangwa umunyarwanda kazi akakubwira ko ashobora kuba yimuwe inshuro zigera no mu icumi agenda akimurwa Nyarutarama yamara kwimurwa Nyarutarama akagenda ku murindi bakaba bamwimuye yagera bamwimura akagenda wenda akagenda nk'ikabuga naho ati tutereyemo akimuka akageza i Bugesera bakaba batereyemo abashoramari cyangwa se leta umuturage w'u Rwanda akaba yimuwe nk'inshuro zigeze mu icumi uwo muntu uko akazumva igihugu arimo ari igihugu cye umuntu niyifatira ibyangwe by'agafata agashakosha kigenera buri umwanzi w'igihugu mwumve namwe wagera mu mahanga wakwiturirayo bakajya kugushimutayo ngo uri umwanzi w'igihugu ngo urabarwanya kandi wavuye mu gihugu waraberabejwe yemwe si mwebwe yemwe abantu batuye mu isi abantu bumva agahinda k'umunyarwanda buteremo mu bureme muhagarika ibyo bintu rwose muhagarika abo bantu bakora ayo mahano rwose turatabaza isi yose nimudatabaza abanyarwanda bakagera mu kaga ako twagezemo 94 ndetse kakanaruta 94 ibyabaye ndetse iyo ibintu ngo bijya gushya ngo biratogota ibintu iyo bijya gushya biratogota n'ubundi ku ngoma Habyarimana byahereye ruto batoteza abantu bahunga mwibuke bariya bagabo Bizimungu yahunze Habyarimana mu byibuke yagiye mu mahanga ahunze Habyarimana uriya Kanyarengwe yagiye ahunze Habyarimana n'abandi benshi bya bitangira niruto barenganya ngo n'ibyitso by'inkotanyi ngo n'ibyitso by'inko nago ngo barabarwanya bahunga batoteza abantu batangira kuvuga ngo abantu ngo n'ibyitso by'inkotanyi bagenda babatoteza buke bamwe ngo ni abatutsi bicwa abandi ngo ni ubwoko tureka ngo burengera abatutsi bagenda batoteza abantu bigezaho jenoside isi yose ireberera n'ubu rero uku niko bitangiye bagiye batoteza buke umunyarwanda atotezwa uvuze atotezwa umusirikare yavuga akicwa umusirikare yavuga agahunga umunyapolitiki yavuga agatotezwa umunyapolitiki yavuga akicwa ubu se nimba igihugu bavuga ngo bazagiha umugore munyumvire namwe ubwo kubera iki abagore biyamamaje ntibashoje bari mu magereza abagore biyamamaje mujye mureka abantu bakina teatre abanyagihugu mujye mureba namwe kuki abagore biyamamaje nimba koko azagisigira abagore yizeye abagore uko bafunzwe ntabwo mubizi ubu ntabwo bari mu kaga yavuze ngo arabafunguye ariko ubu se iyo bavuze ntabwo bavuga ngo bazongera kubakubita amapingu ubwo se uwo mugore yaba arutwa yaraba yaravukiye amezi 15 abandi baba baravukiye amezi 2 ubu se abagore ubwo rero ibyo ngibyo uwo mugore waba agiye kujyaho twumva ko nawe yaba aje gukora ibya mugenzi we aje kunogereza ngo asezereze ibyo byose by'ibyaha noneho byiyongere ibyo rero nzi yuko imana izahagarara hagati mu Rwanda ikavuga ngo mwese ibyo mwakoze rero ngo ndabizi dutegereje igisubizo cy'imana imana nivuguta umuti ivugutira abanyarwanda mwese isi yose nimutabikora nimudatabara abanyarwanda nimutamagana abo bantu bakorera ubugome abanyarwanda nzi yuko nimudatabara imana izatabara kandi izabakoza isoni kandi nzasubira muri iri jambo mvuze mu isi yose ngo
Imana ibakorera isoni kandi mwebwe si yose ntimwigeze muhurura. Ah birumvikana ntibigeze bahurura ahubwo ruhurura zahitanya abanyarwanda zihurura zibasenyera birumvikana babamena amazi urugero natwe hano kwa perezida wa Ruda batuyoboreye amazi none baradusenyera inzu imwe yaraguye none batwibasira nubundi hari ikibazo cyo kudufungira inzira birumvikana turwanya karengane kibihekane n'akashaka kuba kibihekane ubugira gatatu n'ubugira kane n'ubugira kenshi birumvikana twe turi inyangamugayo batuziza ko turi abanyakuri ko twamagana kabi kabishe twamagana abanyakabi twamagana n'ububisha bwabo n'ubugizi bwa nabi impunga banyaza umutekano hirya hino haba imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga twe dushyigikira ukuri turi abanyapolitike beza abanyapolitike b'amahoro b'inyangamugayo tutari inkundamugayo tudaniganwa ijambo washaka no kurituniganya ijambo tukakwangira tukakubwira aho kutuniganya ijambo watuniga tukareba nimba uri umwicanyi nimba waranize abantu benshi ufite ubunararibonye ngaho tunige turebe aho kugira ngo tunigane ijambo tunigane inkari ahubwo aho kugira ngo bigende gutyo twe tugomba guhaguruka niyo nka twahagurutse nk'abaruda n'abarudakazi tukora umute w'igihogo uzetwe n'umute mpuzamahanga mpuzamakungu u Rwanda turugire umurwa mukuru wa Afurika na Afurika tuyigire umurwa mukuru w'isi ariko abo bakanga kanga banakangata ngo ravuga ngo bagutereho amapingo ngo ravuga ngo bagufunge nje njya mbabwira nti tuzabisikana mu muryango wa gereza nsohoka mwe mwinjira ariko muzabitekerezeho neza cyane mwe muzasohoka muzihenzira muzasohokamo mu buhe buryo muzabifashwamo n'iki nande mubo mutafashize aho kubafasha mwarabasenyeraga mwarabatotezaga mwarabaturaga bufuni buhoro mubahiga imbere mu gihugu no mu mahanga hirya hino ububanyi n'amahanga mwarabwishe imipaka mwarayifunze mu majyaruguru y'u Rwanda imipaka irafunze iburasirazuba bw'u Rwanda imipaka irafunze iburengerazuba bw'u Rwanda imipaka irafunze amajyepfo y'u Rwanda imipaka irafunze mwesiriyeho imipaka yo mu kirere y'indege mwe muhora muguruka mugiyo ibyo mubuza abanyarwanda yo kugira ngo batabafunga batabafata batabahohotera batabica batabashimutirayo mwe nibyababaho kuki mwe mudatinya ko babahohotera mu mahanga ko batabashimutirayo ko batabafunga mwe yo muba mugiye mahanga mugenda na za batalyani zizose za gikomando ku buryo mwaba murinzwe cyane n'umutekano ari bogi imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga kuki mushukana mwabanyapolitike gitomwe mushuka bene gihugu mubahungabanyiriza umutekano imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga mujya kubagambanira mu mahanga ngo babashimute abanyarwanda baba ture bufuni buhoro babayore babafate babite mujya gutesha agaciro k'abanyarwanda hanze mu mahanga hose kuko imbere mu gihugu mwarabibasiye mubatesha agaciro mwihesha agaciro mubanyaga ubutaka mubagira abapangaye murabasoresha murabakodesha mubanyaga amazu y'abana mubagira abapangayi murabakodesha umuntu yakora butike ye iduka rye mukamugira shop attendant ubahagarariye muri iryo duka ayacuruza yose muza muyora mutwara mwamugize umukozi wanyu ubakorera mwigize bakabosi bose mu bintu by'abanyarwanda mutabahaye igishoro musarura ibyo mutabibye ubwo ni ubujura kabuhariwe mpuzamahanga mpuzamakungu mutangira na gitansi
ruswa yimonogoje cene wabo canda kuzi kana ka mama kana ka data uburiganya bwimonogoje iyo suri ni suri nkomoka muntu ubugizi bwa nabi gusenyera abanyarwanda bikaba ariyo ntego yanyu kandi muri gacaca hahanwaga niwakurahagaho idirisha gusa cyangwa agakura mibaza bakamubazaho yanyuze kugira ngo iyo basayitware iyo meza icyo gikombe iyo safari mwe mwumva ibyo mukora bitari muri uwo murongo w'ubugizi bwa nabi turabamaganye twarabamaganye kuva kare kose ibyo mukora ntitubyemera nta munyarwanda ubyemera haba imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga tuzenguruka igihugu cyose n'amaguru kugira ngo tugere ku buri munyarwanda twumve ibyifuzo bye twumve gutaka kwabo bataka batakambira nde babuze uwo batakira uwo bagatakiye ni ubatsura bufuni buhoro ngo ahubwo ntibazi kuzisenya izo ni ingo z'abanyarwanda bose abagore ngo bakubita abagabo ngo ahubwo ntibabakubita cyane uko bikwiriye izo mwarazisenye kugira ngo mubuwa mubatanye hanyuma mubone uko mubagira ibyo manzi mubasambanye ubusambanyi bwaragwiriye mu gihugu Sodoma na Gomora igihugu mwaragihinduye birumvikana mwasenye ingo z'abanyarwanda mubahata divorce s'abanyarwanda baswana n'abanyarwanda kazi babo ahubwo ni ikibyihishe inyuma kisenyera abanyarwanda n'abanyarwanda kazi mubashuka ngo bazabasimbura ku mwanya ngo muzasimburwa n'umugore bariya abandi bari biyamamaziriza umwanya w'umukuru w'igihugu bo mukabafata mukabafunga mubaziza icyo gusa s'abagore mukundande mwangande mureke kubesha abantu ngo hari uwo mukunda nawe ni umwana w'ibyari ntumukunda maze kirazira batabaryarya banyarwanda banyarwanda kazi banyarwanda barimo kubifashisha banyarwanda kazi barimo kubitwaza babashuka babashuka ngo imyanya kandi nyamarezo ubutabera nibugera guhana uzasanga abanyarwanda kazi bose bari mu bihano bari mu nsimbura gifungo ngo bishe igihugu bishe bene igihugu banyaza bene igihugu barabasenyeye ibyo byose bizabe ingaruka ku badamu ku bakobwa bacu ku bamama bacu icyo ni ikibazo sakirirego barimo gutegura babashora mu bugizi bwa nabi koko babagira bagizi ba nabi bakabashuka ngo ejo ni mwe muzabasimbura barababesha barabashuka inshuro zose muzihe nzira ya demokarasi se y'intambara se kuko noma bakagushyiraho se uba wumva se tuzakwemerera bazakwemerera se wapi nubwo batavuze izina ryawe ariko urahari turakoze bazibeshe bakunome ngo baragushyiraho igihugu ni cy'abanyarwanda ntabwo ari akarima k'umuntu azakuzunguze urugo rwe azaguha inzu ye uzazungure yo uzazungure isambu ye ntuzazungure igihugu cy'abanyarwanda ntacyo baguhaye nta n'icyo bazaguha nta n'ubwo bateze kuzakira uwo muzungura ntabwo azemewa ntabwo azemerwa nta n'ingarigari ateze mu rwanda mu banyarwanda birumvikana mube maso ibihe byose mujye muba maso inkwakuzi z'indyarya zigize n'indyamirizi zikagira ngo nizo zize ubwenge zonyine zarishutse none zirabadukiye namwe zirabashuka zitazabashuka kuko abana ntitugomba kubatoza kuba abashukanyi abajura abicanyi barya ruswa basenya amazu y'abantu akatoki kamenyere gusenya amazu y'abantu katuze tugahagarike ariko njyewe hari ikintu kijya kintangaza umuntu niba ari umuntu akayobora bwe yivugiye ko azayobora manda yindi akavaho
bibiri na gatatu ntiyavuyeho ntiyavuyeho yarongera iravuga ngo abaturage ngo baramukunze ngo baramutoye ngo bajyanye ubuseke ngo bahindure ngo ngengo y'ijana nimwe ninde wamutumye ko twabaga mu Rwanda nibande nturi umudamu nyine ubwo nyine yahise yongera avuga ko ngo abanyarwanda bamukunze ajyaho ku yihe mikoro bakoresheje abanyarwanda n'abanyarwandakazi babivugiye ko bamukeneye babonye ko nta wundi ushoboye mu gihugu se nyine nimba baramutoye abamukunze kuki yagutinye akanga yuko bagushyira kuri lisiti kuki batagushyizemo ngo hanyuma twirebere koko abo banyarwanda bo bamukunze koko nimba abiyamamaje bari batatu batanze kandidatire noneho hagakurwamo bamwe hagasigwamo abandi aho bagiye gukinana iyo filimi kubera iki nimba abanyarwanda bari bamukunze kuki ataretse abo bose ngo biyamamaze hanyuma ubwo turebe koko ko bamukunze akagira abakuramo nawe urimo perezida wa Ruda n'abandi bagore kuki abo bagore bo atabasizemo noneho nimba yaje guteza imbere abagore atari uburyarya atari ukubabesha kubera bamwe banyurwa manuma bamwe banyurwa manuma hanyuma bakabatekeneka bagatekenekwa bakabinkoma amashyi muri perezidanse birumvikana no mu nteko zombi niyo mpamvu rero buriya umuntu ugenda ureba ugakeka ureba imikino ukareba imikino ukareba imikino ukareba nk'umuntu ureba kure ubona ko byanze bikunze ahubwo hazakorwa ibikomeye cyane kuko yo uri umuntu w'umuperezida mwiza w'ukudukunda demokarasi urayobora ukayobora imana yagwana manda yindi ukayobora ugakubita babangura wiviramo ariko ntabwo ushobora kuvuga ngo ugiye kwitorera ugusimbura kuko ntabwo uri imana ntabuzungure buhari ntabwo uba waravutse wenyine uri umuhungu ntabwo uba waravutse ntabwo uba uri imana yaremye icyo gihugu oya ivi manda yawe nizemo wivireho usigire n'abana umurage abana bawe wabyaye umurage mwiza ubusigire n'umugore wawe n'abagukomokaho n'ingabo zawe ndetse n'abapolisi bawe ubasigire umurage mwiza ubuse nka Bizimungu ko yayoboye akayobora ko yayoboye igihugu anyuma akisezerera hari intambara yabaye mu Rwanda ubu abanyarwanda ntabwo babayeho uriya mugabo Kabila wa Kongo ko yasezeye neza akemera nimba urabona Kongo usibye ibindi bibazo birimo bitewe wenda n'ugiyeho agabiza igihugu cye abantu ngo baze batware abantu babashimuta bagira bate ngo bajye kurwanirayo bavanayo imitwe Kongo ubundi hari intambara yari kubayo uriya Kabila ntago manda yavuze ati ngiye ntago nziyamamaza manda itaha abagabo nk'abo nibo dushaka niyo waba warakoze icyaha umeze nka kuriya kwa Kabila yisezereye abo bantu nibura biyibuka kuka neza ugire abanyagihugu bakavuga ati uriya ntagoranye ntarushye buriya umwana wa Kabila n'umugore we n'imiryango izatura muri Kongo kuko yakoze demokarasi abanyakongo baravuga ati bari biteze intambara muri Kongo ariko umugabo yiviraho neza intambara itezwa n'umusimbuye agabiza igihugu cy'abantu ngo ntibaze gufata y'abantu ngo bice imitwe yose ngo baze ngo bayitware niyo intambara zibaye akaga ubwo rero iyo wiviriye neza urugero Tanzania mubona umuntu iyo yiyamamaje akagirirwa imana akagira nimba bamuhaye yiyongeje indi manda afaho akabisira n'abandi bakayobora ntavuga ngo nzasimburwa ngo n'umugore ngo nzasimburwa n'umwana wanjye oya iyo ugiye kujya muri ibyo abantu bajye bareba kure nyamuneka uwo muntu uvuga ibyo bintu abantu bajye barekanura amaso bahumuka amaso imana ibatize kuhumuka amaso bakurugutura amatwi bumve umuntu uvuga ikintu ngo nzasimburwa n'uwo nshaka nshyizeho uwo muntu amaherezo ago ashaka ko azateza igihugu cye akaga abashaka guteza intambara nyine kuki atemera kuvaho aba yikanga iki aba yanga kuvaho bo Gaddafi bo Saddam Hussein bo Laurent Gbagbo birumvikana bo Mambutu ibyo byose akata abenegihugu mukanga
Hey, abo bantu bashaka ikiraga igihugu rera kaga abo ngabo rwose bari bikubita agashyi bavuga ati twarategetse twarayo reka twakwicisha abanyagihugu bacu ibyo bintu bya teatre byo kuba ngo basimbuzwe ngo nuwo bashaka barekeraho bashyira agapira hasi abagabo barahari igihugu cyose kiraha gifite abanyabwenge b'abagabo abo bagore bazajya nabo baziyamamaze bari bo nta kibazo nta kibazo nta kuvuga ngo umuntu ngo nzasigaho umuntu oya shyiraho abagore bavuga ati mwiyamamaze n'abagabo mwiyamamaze utsinda yobore utsinda yobore iyo niyo demokarasi yihuse yabarudatuzanye naho ibyo gutoranya ku nominating umuntu ngo bakamukubita hariya bakamutereka hariya nka statue nk'igishushanyo ibyo mubyibagirwe namerwe musubize mwofoka oya oya rwose ntabwo yuri umuntu abana bawe mbere na mbere korera abana bawe n'abanyagihugu wayoboye igihe kinini uvuga ati ndeguye imanda yanjye irazirarangiye reka filime nziho abandi nabo bazakomeze uwo muntu yise amasaziro ye abameza ndabwira nk'abantu bihandagaza kuvuga icyo amasaziro yawe abameza yuvuze ngo narayoboye nyobora abanyarwanda ukiviraho burya n'ugusimbuye aravuga ati nubwo yakoze ibyaha ariko reka nibura ntabwo yicishije abantu ngo yongere agarure jenoside 1945 twarabihaze yemwe muntu mufite icyo gitekerezo twahaze jenoside 1944 intambara zabaye mu Rwanda twarazihaze abanyarwanda baraso yabo n'Imana yarayahaze mubyumve cyane ko n'Imana yahaze ahubwo gusa nimutawumvira ibyo perezida wa Ruda babwira na Fatire de we mukanga kumvira ibyo ngibyo tubabwiye kugira ngo mwivireho neza n'abanyarwanda basigaye imana ibatembeshaho ibagarurire agatima yongere yumve ko ari ikiremwa muntu cyare yaremeye mu Rwanda mugakomeza gukora ibyo kandi nyamara muzashaka no kurigita imana nta butaka bwayo nta n'ubutaka bwayo buzanga kubamira muzashaka naho muhungira muhabura imipaka marimwe mwayisifungiye muzashaka no kugenda kuguruka mu madege imana ifunge n'izo ndege zanyu nimutumvira ibyo ubuhanuzi abantu bareba kure bababwira nta kibi tubifuriza ntimubyume ngo turi abantu wenda babanga nta kibi ahubwo vuga mujye mwumvira abantu babagire n'ababwa ati ntago dushaka jenoside zabaye muri iki gihugu mwegure uyo unaniwe manda zirangiye mujye muvaho mwemere mumere nka Tanzania mumere nka South Africa mumere nka Amerika mumere nka Bwongereza mumere nka Bizimungu wisezereye akavaho mahoro mugabo mwiza wigiriye hari akabaha mumere nka nk'uriya mugabo Kabila wiviriyeho mumere nka Mandela ntabwo twebwe tubanga ntimuzadufate ngo turi abantu b'abagome ahubwo turababwira ko mwiga ubumuntu ubumuntu pana gushaka kugira ngo mwicishe abanyagihugu nanone twarabihaze kwicwa kw'abanyarwanda murakoze murakoze isi yose turabasezeye ndabasezeye Fasirede nkababwira ngo ntago ndi umwanzi w'igihugu cyangwa se barafinda si umwanzi w'igihugu ahubwo tuba tubabwira ibintu birimo noregi kandi bitazasigira abana banyu murage mubi n'iterambere ryiriho n'ibintu byanyu mwubatse bigasenyuka n'abasirikare banyu bagatangira bagatarongera bakagenda bakabura iyo baba n'abagore babo n'abana babo abapolisi reka sinakubwira ibyo kweri n'ibyo bintu mwifuriza abantu mwakoranye mwatojeje mwagiranye mwubakanye igihugu ngiyo mpamvu rero iyo wivireho neza ukashimburwa n'undi muri demokarasi mwese mwiyamamaje nta kintu kiba nta ntambara zongera kurya abanyagihugu ubwo rero uwo ushaka kuvuga ngo azasimburwa n'uwo ashaka aba ashaka guteza imyiryane mu gihugu kugira ngo abantu bapfe bashire kandi nta n'inyungu yabigira musibye kuzabibazwa n'uwiteka murakoze bye bye nk'uko maze kubivuga neza urabisobanuye ugaragaje igihangano kikomoka ku Uwiteka birumvikana wamaganya kabi kabise wamaganye akaboko k'icyuma gafata ingoma ukagira ngo ni amashanyarazi afashe icyuma kigenzi cye aba bategetsi bigize abategetsi b'ibitugu bategeka ibidashoboka
iwe monshengano bafite kandamiza ry'imonogoze bakandamiza bo hafi n'abakure bica abantu rubozo bubaka amagereza cyane gusumbye ko bubaka amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza kugira ngo abana b'abarimu begere ubuntu muri yose aba basirikare begere ubuntu muri yose aba baganga begere ubuntu muri yose abana b'abakene begere ubuntu muri yose hanyuma nibasoza kaminuza bazashobore gukora imirimo ababyeyi babo bakoraga birumvikana ako kabe ka thank you noneho usange tufite intete nyinshi noneho duteze imbere igisate cy'uburezi ubumenyi n'ubushakashatsi mu ikoranabuhanga iryo hafi n'iryakure irikomeye n'iryoroheje mu buhinzi bworozi mu nganda hirya hino birumvikana muri demokarasi yihuse mu mibano mu bantu mu mibanire myiza ya kimuntu mu iterambere rya bose apana kuri bamwe hehe no gusenyera abanyarwanda hehe no kwibasira abakene kubapakira mu magereza ngo n'abanzi b'igihugu hehe no kwitana abanzi b'igihugu mu Rwanda kubaba mu Rwanda n'ababa mu mahanga twe abaruda n'abaruda kazi turi abagore n'abagabo n'abana bacu turuda duto tutarafatiranga muntu twahagurukiye kurwanya kabi kabisha kariko kose twimakaza iterambere rya bose muri demokarasi ya bose kandi demokarasi yihuse ku rwego rw'u Rwanda abanyarwanda bibohore byuzuza ubuziranenge bizihize n'umunsi w'ubwigenge wuzuza ubuziranenge birumvikana iyo niyo yaba demokarasi yihuse abaruda tuzanye birumvikana u Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afrika ku mpamvu nziza nyinshi bihumbi bibiri na Afrika tuyigira umurwa mukuru w'isi ku mpamvu nziza nyinshi bihumbi makumyabiri u Rwanda turuteze imbere ku mpamvu nziza nyinshi 200 imipaka tuyimaremo umunyafrika ajya atura aho ashaka birumvikana twongerere transport yo gutwara abantu n'ibintu ahahoze imigezi n'ibiyaga bito tubyagure tubegere imigezi minini dushiremo amato twororeremo n'amafi hirya yabyo twubakeho ibigo by'ubukerarugendo noneho bikurure ba mukerarugendo abo hafi n'abakure yinjiza amadovize umunyarwanda bavumburiye amabuye y'agaciro mu isambu ye birumvikana ajya ajyana 50 kuri 50 imitungo y'igihugu tujya tuyisaranganyamo neza tuyisaranganyemo mu bene gihugu neza birumvikana hahoze imipaka tuhubake imijyi ikomeye cyane amagorofa ava hasi ahaguruka nibakwe agera ku kwezi birumvikana imiryango ibanza hasi be ya nyiri butaka birumvikana aho nyiri butaka yifite igipapuro cye cy'umutungo iziri muri kave n'iziri mu birere zose zibe z'abashora amafaranga kandi bajye bafatamo imigabane abanyarwanda rihinduka isoko ry'imari n'imigabane mu myubakire ya kijyambere y'abaruda tuzanye birumvikana noneho abanyarwanda bose baba bashoramari birumvikana buri muntu ajya abona dividends hakurikijwe ayo yashoye iryo niryo shoramari tuzanye twabaruda abakuru n'abakiri bato abana bato tubafungurire konti muri banka akimara kuvuka noneho umubyeyi amushyiriraho amafaranga na leta imushyiriraho tugashyiraho umuterankunga w'imbere mu gihugu nawe amushyiriraho n'umuterankunga uvuye mu mahanga nawe amushyiriraho birumvikana konti z'abana tugazishinga minisiteri tukazishingira minisiteri na minisitiri ushinzwe kuzigenzura no kuzikurikirana agenda akoresha amafaranga y'abana kubera yeze iby'ubukungu agenda yubaka ibikorwa hirya hino by'ishoramari amafaranga muri iyo migabane aho rabyara ifaranga kurende bityo rero rikitwa iterambere muri demokarasi yihuse noneho u Rwanda twarugira umurwa mukuru wa Afrika bagasanga ari byiza cyane bose ku isi bakafatira kuri urwo ruzitiro muri Afrika hose noneho Afrika nayo tukayigira umurwa mukuru w'iyo si birumvikana iyi si tukagira umunezero aho kugira ubwenge bwo bubaka iminara ya Babero y'ubugome y'abagome abatindi ku mitima no ku bwonko bakubaka intindo zo kumariraho abaturage inzira karengane ngo ni abakene babakora ubudehe babashyira mu byiciro by'ubudehe ngo ubwo bantu urukundo
ngo no kubagirira neza babashira muri mituwere ntibabavure ahubwo bakababwira bajye kwigurira imiti muri farumasi kandi baratanza yabo kugira ngo bazivuze bazavuzwe bakabagurisha fishi bakabatondesha imirongo bakahandurira izindi ndwara ubu abantu bahisemo kujya kwivuza mu mafarumasi kandi banyamara babishuza ya mituweli babaho uduti bakabaha ututa bavura noneho imiti yavuye ku gihe noneho iyo miti kuko akubwira ngo ntimwiganye iby'ubuganga birumvikana akagupfunyikira imiti nawe ushize mu nyurabwenge ubona nta kamaro kayo birumvikana urumva ako niho indiri y'akarengane iri bishe demokarasi ya muntu bishe uburenganzira bwa kiremwa muntu bishe amategeko mpuzamahanga asigasira ubuzima bwa kiremwa muntu muriho World Health Organization birumvikana umunyarwanda ntagira uburenganzira mu Rwanda nta mutungo we agira nta bwigenge nta bwisanzure ntibyuzuzo buziranenge no kuba bifite nabo ubwabo barabiza bategetse birumvikana mujye mutubariza kuri wa eshatu akadomo ruda akadomo tike no kugasaraba 257 3 4 8 6 2 2 uyu ni perezida wa ruda mwibarize ibibazo byose haba mu Rwanda East African Community mwese abaturiyemo muri Afrika hose USA tu leta zunze ubumwe za Afrika n'isi yose birumvikana uyu ni perezida nyaperezida umusaza w'umunyapolitike mwiza w'amahoro masa masa umunyapolitike w'akataraboneka wa mbere kandi akazanikurikira ku nshuro ya kabiri n'iya gatatu birumvikana umunyapolitike mwiza w'amahoro w'akataraboneka